umwanya w'ikinamico mugezweho n'itori nyenyeri rya radio ishingiro. Bakunzi ba radio huguka 105 n'ibice 9 FM. Bakunzi ba radio ishingiro 107 n'ibice 5 FM. Bakunzi ba radio isangano 104 n'ibice 9 FM. Namwe bakunzi ba radio inkura mutima 107 n'igice kimwe FM. Ni mwizihirwe mutaramwe n'itori nyenyeri. Itorero inyenyeri inyabubiri y'imyidagaduro n'impanuro. Bakunzi b'ikinamico ndabasuhuje. Uyu munsi itorero inyenyeri rya radio ishingiro ryabateguriye umukino witwa Ubibubuhema sarura ibyago. Wanditswe na Louise Mukantagengwa, unononsorwa n'itorero inyenyeri. Abenshi baribaza bati uramutse utunze nk'ibya mirenge ku ntenyo ushobora kujya mu rukundo n'umukobwa uciriritse. Ababimenye se ko bakwita umusazi. Hari ugukunda munganya ubushobozi se nawe atemera kuguhara wabyifata mu muti. Ese mama uyu mwana w'umukobwa ashani wanywanye n'ubuhemu kugira ngo agere ku wakunda azahirwa nabwo. Uburyo koko ngo iminsi iteka inzovu mu rwabya. Ntabatindiye nimukurikira umukino. Musange z'amagambo arakoze kandi ndanashimira mwese mwantoye nka muganga w'indashyikirwa muri ibi bitaro. Mu by'ukuri nubwo mbaye uwa mbere ntabwo ari uko ndi umuhanga mu buryo budasanzwe, ahubwo ni ku bufatanye bwanyu mwese. Sijye dogiteri jyenyine uri muri iki kigo. Gutwara iki gikombe rero ni ukugirirwa umugisha utagira ingano. Sinari bubyishoboze iyo mwese abo dufatanye hano mu buzima bwa buri munsi mutahaba. Sinabona ingano y'amagambo mvuga, ikindi ku mutima ni ishimwe gusa. Buri wese uraharashoboye kandi ubwitange bwe bugaragarira buri wese. Ari niyo mpamvu mpamye ko twese uko iminsi ishira tuzagenda dusimburanwa guhabwa iki gihembo cy'umuganga witwaye neza kurusha abandi. Ntabwo turi mu irushanwa, kindi utanga iki gihembo najya buri muntu wese ukora hano. Mwarakoze cyane kandi nongeye kubashimira ko mwampisemo, hanyuma buri wese nyuma y'akazi azaze twifatanye kukishimira. Murakoze cyane kandi nongeye kubabwira ngo tuzarushaho guha serivisi nziza abatugana, tuzibuke ku ijambo ryiza rimuri umuna w'Imana, tuzibuke kubatega amatwi mu gihe tubasuzuma kandi tubandikira imiti idahenze ahubwo ikwiriye. Murakoze. Hanyuma buretse kugenda rebe, dore nahaburaga ngo urangire rwose. None si yobeye ko ngiye ku ishuri? Oya rebe, kuba ugiye ku ishuri ntibyatuma utamushyira umwenda we rwose. Yambwiye ko awukeneye. None se nge ntiwabonye ko nabyutse igicuku rebe? Ihangane ngiye kuwurangiza. Ubwo se ni umunyura mbere y'uko njya ku ishuri sindi bukererwe? Urawujyana mu gikapu, uraza kujyana uvuye ku ishuri, sibyo? Ahubwo se rebe, karame, ubwo ugiye ku ishuri wogeje kuzi ko ntari bwirirwa aha koko? Rwose nabirangije. Ngaho kira w'umushyiri. Iyo ngira ipasi mba nk'umutereye pe. Ariko aka gatambaro ni keza cyane. Uzi ko wagira ngo ni igitenge. Bika sharebe winkerereze. Ubwo uzi ko nakererewe cyangwa? Harya ngo ugiye kwiruka muri cya gipangu cy'abakire? Ubu se uraza kubishobora ko nabonye abakire birata kubi? Hari umuntu uhirirwa se? Nana yambwiye ko ari umuntu umwe kandi ngo nzajya ngenda nkora kanjye ubundi nitaye nijoro ari uko aje. Ubwo se urumva hari aho najya mporera nawe? Sha, Imana ishimwe ubwo nta muntu uhirirwa. Ubundi se Zaina, karame, ubu koko ni umugongo wawe uzajya ubasha kunama ukoropa ruraruza buri munsi? Sha, wa mwana uri umutesi, nabuzwa n'iki se kubishobora? Kubizi nyir'inzu yatwongeje amafaranga tumwishyura, ukaba uzi ko ikigo wigamo amafaranga nabo bayashyize hejuru, urumva ntabishobora koko? Nzajya ngerageza mwana wa mama kandi nzabishobora rwose, humura. Ahubwo ribe, reka nigendere rwose, ndabona ibyo utangiye kumbwira byo ntabizi. Ariko rebe, utaza kwibagirwa gutwara uwo mwenda nakubwiye? Yego. Si, none se kusiziranga munoye kandi arambwiye ko bahita bayifatira? Ayiwe, ngaho yinzanire batakanyirukanaho ntaragatangira.
najyaga mbonye nzizi ko muzavamo none ndabona mwarabaye ibamba sha wagira ngo hari netafari bakizeho ndabasohora ahubwo se amareka rero ibi bintu byose se kandi so ndi kubidashiramo barazanye ibintu byinshi batsindagira mu nzu yanjye ndabasohora ariko murabeshyira ubusa ubundi wareka kwigira umwana ibintu nkagira ibyo mfatiramo ubundi nkazabiba hari uko bayanyishyuye urarira kugeza ryari none se ko ari nyirinzu kuzayi nawe yaramubwiye ko azamwishyura ukwezi gutaha ni gute yadukorera ibintu nk'ibi rebe mbabarira uceceke pe mbabarira uceceke rwose abantu ntabwo wabahindura mbabarira rwose wikomeza kurira turi abantu bari gukomeza kubatahira ubukwe badushungera gerageza ube umukobwa mukuru rwose uceceke pe rebe ihangane ariko nukuri biraguye kubyumvisha Jose ubuze ko nta kintu na kimwe atazi ku buzima bwacu none rebe ibintu adukoreye nona ubu koko ubu umuntu bwagiye mu bantu uye wibitindaho rebe wibitindaho rwose reka duhaguruke ahubwo twegeranye ibintu byose hatumukanye n'imvura itabisangaho ubuze koko turerekeza ejo se basize zayi nawe wamubwiye ibi biri kuba ntabwo namubwiye kubera ko niwe wabimenye mbere yanjye maze arampamagara mbwira ko naza kureba uko bimeze nawe yahamagawe n'abaturanyi banyu ariko humura rwose rebe ihangane rwose ubuze kuki koko ataje nsigaye numva namva mu ijuri pe nanjye nkajya gufasha zayi nabo kuko byose abikora ku bwanjye oya witekereza nabi n'ukuri pe rega reka nkubwire ribe wowe geranye ibintu tube tubijyanye iwanjye urumva ibindi byose turaza kubitekerezaho hanyuma kandi reka nkubwire rwose ribe humura humura rwose kugera kuri siko gupfa ikindi ntabwo rwose yari buze ngo asige inzu y'abandi yonyine urabizi ko atari ukuriya muganga akorera na watashye ubwo rero yaza nibwo hari kwangirika byinshi ceceka rwose tubyegeranye mama na papa bagiye kare cyane Jose nibyo ariko komera aho bari barabareberera sibyo ihangane pe hanyuma se ko mbona wanitse imiti mike y'isabune bite boss nkurikije uko abantu mwatubwiye muzakira bazaba bangana nje ndabona ihagije kandi ni nawe twari twabaze imbere hose rega gutu n'ibindi byose ndabona bisa naho biri ku murongo hanyuma se wibutse kubwira babandi bakora amasuku ko bazarara hano ariko nge ndabona nta mpamvu yo kubaraza hano boss kuko n'ubusanzwe hano haba isuku rero twaba tugiye kubagorera ubusa shani nizere ko ibintu byose uri kubitegurana ubuhanga kuko urabizi neza ko uwo munsi tuzakira abantu bakomeye ntibagomba kutunyuzamo ijisho kuva ku mitegurire kugeza ku bwiherero ndabyumva kandi nanjye nicyo nifuza boss ndetse ndahamya ko ibintu byose bizagenda neza wa mugano ubwo birimo rwose ndakwizeye hanyuma se ubwo rya duka rizatwambika abantu bose bagiye ngo babafate ibipimo bahitemo n'ibyo bazambara sinzi neza ariko byanga bikunda birashoboka kuko mucyo niwe wari usigaye kandi nawe yagiye mu minsi yashize ndumva rero rwose nta kibazo kirimo ndumva rwose tuzatambukana umucyo ibijyanye n'imana se tuzaba umushyitsi mukuru byo byifashe gute
Oh, ako bosi na akano kose rakibuka. Namaze kuyibona igisigaye no kuyifunyika cyangwa se kuyidekora. Kandi nayohereje ngo bayidekore. Ejo nzayizana hano ibiri mu biro byanyu. Oh, c'est bon, byiza cyane. Ubwo rero byose ndumva biteguye neza. Wajya kumbwirira abaganga ko ejo mu gitondo cyakare dufite inama. Gusaba byaba byiza uramutse ubibandikiye. Ariko hagati aho abaganga bagiye kurariza mu nabugomba kubabwira ko mbakeneye. Okay, ntacyo reka mbabwire. Ariko none ntabwo bose bari buboneke. Kuko benshi nabonye bisa naho bafite abarwayi. Ibyo biroroshye no ugenda umbwirira umwe umwe. Ntabwo byakunda bose bafite abarwayi bose. Hanyuma se kukundi nkuru Rebecca yagiye ngo nziguye. Umva cyagiye yewe. Yagiye nyibwirira uko bimeze. Ariko sitabeshye koko niko yakubwiye. Ariko urashyuha wa mukobwa we. Mbwira yewe. Ariko nyine sinakubeshye. Niko yambwiye pe. Uko nzi se nge navuga ibintu nk'ibyo mbeshya Jose. Ndahira. Umva niko yambwiye. Ahubwo ubu byanyobesha. Wow! Rero ndumva ari byiza. Kandi ubwo ari wowe. Wabona wamuhakaniye. Ubundi se ngo icyo kirori kizabera hehe we? Umva nawe ngo urambazara. Nyine mbwira. Ubwo si ibintu nk'ibyo byateguwe n'abakire ndetse n'abira bitaro byawo namenye iyo bizabera muko. Umva Jose. Ndakumva. Ubwo sango banza bizaba ari ibicika. Ariko none se kuri kwirengagiza ibyo nakubajije wamwemereye ko muzajyana cyangwa wamuhakaniye? Mbwira yewe. Sha Jose. Ndakumva. Yakomeje kumpatiriza. Ngeze aho ndabyemeye. Si wumva. Ariko rwose ku bwanjye sinabishakaga na gato. Nuko ye. Mbese nabyemeye kubera kubura uko ngira. Mva kandi kubera iki? Nuko nyine ari umubosi kandi akaba atansabye ibintu birenze. Nuko ngahera ko nkabyemera. Ariko nabyemeye nyine kubera kugira ngo ntabura akazi. Ariko rwose Jose ntakubeshye. Oya, oya pe. Iki? Ngiyewe Zainab. Ntabwo ndiwo kwirirwa niruka mu birori rwose. Nduwo gukoropa inzu yabo no kubakorera ibindi. Sito. Ariko uraka ko ryishaho. Ubwo ko kurumva icyo ngicyo ari cyo waremewe cyonyine utabeshye. Reka amateka arahinduka mwana. Nta mpamvu yo kuvuga gutyo Zainab. Urumva. Umva nta soni. Nikizi. Shaho saho guhinduka aba meza ko mbona arushaho gusharira. Kubizi ntasubira mu ishuri ngo nige. Ukabuza amafaranga mu cyampemba mu kazi ko kumukoropera no kumukorera amasuku, guteka n'ibindi byose utayobewe. Ndabizi. Ubwo kuko azahinduka anyuze mu zihe nzira se? Jose. Ndakumva. Ubwo uzi ngo iyo ntakugirira mutindi w'umugabo adusohoye mu nzu, njye na Rebecca ntitwari kuba turi inzererezi ku muhanda. Jose nta mihindagurikire. Jya ureka kunyubakamo icyizere kidahari. Ibyo byihurereza yina, wowe nyibwirira ahubwo. Urumva uzagenda wambaye iki? Cyangwa uzambare ya kanzu yanjye itukura nabonye imyenda itukura ikubera. Sibyo? Nikizi. Si Jose. Ibyo wabiretse wa mukobwa we. Ibyo yabwiye ko byose ari we bireba. Wow. Ubwo ngo nibi bisiko nzabikuramo njyane muri salo. Si wumva we? Aha, ko wumva ngo azankoreshereza umusatsi neza n'inzara. Umva, ibyo birashimishije pe. Ariko se nanone Zaina, hari ikintu ntari natekerejeho. Iki se kandi?
harya ubwo nuko muherekeza gusa muri ibyo birori. Fashozera nyine mbwira. Wahora ni iki wa mukobwa we? Ngo nukugenda mufashe muri porte sheri ngo cyangwa dufatanya gatoki ku kandi nk'abakundana. Nyine ngo nukugenda iyo muri bagenzi be nkitwara nkaho dukundanara. Ayiwe. Uzi ko impungenge zawe zifite ishingiro? Yego nyine. Nukuri nanjye ndumva ntabigushyigikiramo. Kuko ndumva mfite ubwoba bw'uko mucyo ashobora kwitwaza icyari cyo kuri wowe. Yego nyine. Akagukoresha icyo ashaka aho utamuhakanira. Ngo iki? Ibyo ntibishoboka Jose. Kuko yibeshya akabakinisha. Namukoze isoni muri abo bagenzi be. Na cyane ko nanagikorayo yambwiye ko ngomba kumwitondera. Ngo kuko yajyaga azana abakobwa mu nzu y'inshuro nyinshi bakararana. Ndumva. Iyo mikino rero njye ntiyayinzanaho. Soni. Ngo ankoreshe icyo ashaka. Kereka ngeza inabu nashizemo umwuka. Ariko uri mu bakobwa biteje imbere pe. Wow. Shani, nubwa mbere ngeze iwawe ariko ndumiwe. Ntabwo narinzi ko haba abakobwa basirimu gutya. Aha, harya nibwo bwa mbere ugeze hano po? Umva, yego nubwa mbere. Ariko ni heza cyane haranyemeje. Uzi ko wagira ngo ni urugo rubamo umuryango. Umva, ni heza kuvanze kugeza mu nzu. Urakoze cyane po. Kandi rwose turyoherwe. Wowe wakwishyiriraho ibyo umara nta kibazo. Urakoze cyane. Uriya wagiye mu gikoni nsigara nitegereza numva ndumiwe. Ubu koko ibintu byose bigezeho uryare. Reka nta kidasanzwe. Ubushe navuga ngo nabigezeho uryarira. Urebye naho umariye kwiga. Ntawe uzi ko twamaze mu ishuri imyaka myinshi se po. Umva. Uri umukobwa w'umunyabwenge Shani. Rwose uri umunyabwenge kurusha uko nabikekaga. Ubundi abakobwa babaho muri ubu buzima ni bo bake. Uzi ko utumye ndeka kurya ngo numvise inkuru zawe. Hanyuma se wumva bitakubangamiye kuba uri muri uru ruzurungana rutya wenyine we? Nabanamo nande se po. Utebeshye nabanamo nande koko. Umva nawe ra. Uwo washaka wese ntimwabanamo? Wenda uretse nabo kubanamo n'abavandimwe bawe cyangwa n'abandi bantu. Abavandimwe banjye bose bafite imiryango n'ingiye muti wacu. Na papa nsigaranye nawe naramwinginze kenshi ngo azi no mu mugi tubane aranga neza neza tubwira ko atasiga inka ze. Gute ni ukuri? Hee, ubwo se urumva nabana nande koko? Uretse ko nanakunda n'akavuyo. Nkunda nyine ibintu bituje kandi muri ubu buryo unabimezemo. Umva, urwa mbere muvuyeho pe. Nuko ntakira umusore nakabaye nkureba nkagufata neza. Umva ye. Kuko ubundi abakobwa b'abadogiteri dufite muri iki gihugu ni bake. Nakwitaho nkagukunda nkagutetesha. Umva ye. Ubanza nanjye aricyo cyatumye mbura umugabo. Ubu wagize ngo imyaka ntinjyanye se po. Reka nawe nta kubura umugabo uracyari muto. Nta buto shapo. Uranyumve. Ndi mukuru bihagije rwose. Aya da. Ahubwo nuko imyaka utayibonesha ijisho, ariko nzi neza ko nkuzi. Ahubwo unyibukije ko hari ikintu nari bukubaze we. Kimeze gitesha ni ko nikanze. Reka nta kidasanzwe po. Nyine nashaka kukubaza ko mu cyana ni impande zose buriya nzakora iki ko uwo mundi ushaka amakuru nk'inshuti ye. Urase shamu cyo kumbona ari umuntu uri aho w'umuhanga gusa kandi wihorera mu kazi. Ubwo koko wakora iki wamuhera hesha ni? Gusa nanone mugiye mumarana umwanya yagukunda. Kuko ndibuka twiga hanze hari umukobwa wamukunza muhaye umwanya nawe biraza. None se mbwira byibuze mbonaho mpera. Aha. Urata buriya agira umukunzi cyangwa babeshya ngo abone uburyo bwo kunyicaho. Ariko niba ari uko hano buri wese abyuka yiruka nkajya mu bye ntumbaze pe. Mana yanjye, urandura ukuntu baterera imyenda hejuru muri ivarisi nk'aho ari muri terera hejuru.
Ubundi siko numva ihumura nabi nkayitameshe. Uzi kwitameshe? Ariko si nk'ubu ndi bayivanze n'imyenda imeshe koko. Ahubwo se namashuka kubanza atameshe. Uzi ko ndi kuzinga imyenda itameshe gusa? Ariko hari ubanza babakobwa ariho babika imyenda itameshe. Kaho. Ubu si envelope irimo iki? Ubu wasanga ari za mpapuro birirwa bashakiraho akazi kandi. Dore ko bahora bazijyana ahantu hatandukanye. Kandore. Kaho. Ibi se kandi byo ni ibiki ahubwo? Kubagwa. Ndafuye. Kwa ari amazina ya Zainabuse. Ayiwe. Ndafuye we. Ayiwe. Ndafuye we. Jojo. Ayiwe. Jojo. Ari kusawariye koko. Jojoze. Koko kumubaga. Mana we. Jojoze. Ngwino urebe. Jojoze. Mana we. Ubuzariye koko. Oh. Ntubona se ko yarikoze neza? Byo ndabona yararyitondeye cyane. Ubu se wayisuye amuha? Nk'uko abadozi bazi se warizana utayamuhaye. Narayamuhaye ubu nta n'igiceri cy'ifaranga na rimwe musigayemo. Wese ko nta kanzu yawe mbona ntabwo wayiguze. Umvara, ntawe uzi abagore. Ubwo urumva wasa neza njye ntarasa neza sheri. Namaze kuyitera ipasi iramanitse ariko wumve ngo irambereye pe. Mbese numbona nyambaye uzahita unyoberwa. Ariko uri umwibone koko. Ninde wakubwiye ko ikubereye? Ninjye ubwanjye wabyiboneye. None se sinirebye, irambereye cyane nabibonye. Aho ni byiza, ejo rwose tugomba kuhatambukana umucyo. Ubwo uzi ko ari nabyo uzayobora ibirori cyane pe. Nabonaga batumije ikote ryo kwambara hanze ubusanzwe udakunda kwambara amakote. Nkumva ko uzabura umwe mu banyacyubahiro. Ibyo byo narabitekerezaga pe. Aha, nta cyubahiro. Mukuru urimo. Ahubwo haraza kuza abantu bakomeye. Ari nayo mpamvu naho ugomba kugenda ducishijemo ijisho. Wow. Guzi ko twashatse umudozi umwe ikigo cyose akaba ari urimo kudoda imyenda bambaye. Ndumva mwarabiteguye neza pe. Cyane. Kuko tuzakira abantu b'ingeri zose baje kwishimana natwe. Urabyumva, hazaza bikorera benshi. Uzakora ibishoboka byose uhure nabo kandi muhoze. Kubita imfubyi wibwiriza kurira ruke. Urabizi neza ko niba hari ikintu nzi kiruta ibindi, ni ugushora umubano. Humura rwose, ngomba kuhavana umurongo ufatika. Naho rwose, ntuzaba umwana. Cyane. Ahubwo se wabwiye wa mukobwa agategura ibiryo ku meza tukarya umuntu akiryamira. Oyaho murabishobora. Nta kigoranye kirimo. None se ko nta muntu muri bubugane byinshi. Icyo usabwa gusa ni ugukina neza. Oye, wanguye cyane nuko ntabona uko ngira. No, wifata gutya. Bifate nk'aho umuntu yagusaba ikintu kigoye ukakimukora kandi wishimye. Ndetse unishimye kumufasha. Erwo nufasha waba umpaye zayi nawe. Kandi rwose mwifate nko kugufatirana. Ubu se turavayo ntarwaye umusonga ko ntamenyereye kwambara imyenda irangaye gutya kandi nyambitse ubusa. Oya, humura. Ahantu turaba turi haraba hashyushye, ntabwo uza gukonja. Ikindi kandi urasa neza cyane, uraberewe kuva ku misatsi kugeza ku nkweto wambaye. Uzi ko abantu mukunda ibibi. Ubu kuba nambaye gutya amabere n'amatako biri hanze nibyo wita kwambara neza? Ntunyumve nabi Zainabe. Njyewe icyo ndi kubona ni uko bikubereye.
ntanubwo ndi kureba ibyo byose uvuze. Urasa neza rwose kandi subiremo uraberewe. Gusa nyine nuko kubyambara ntabikunda. Nabikoze ku bwawe pe. Nako kuko wabinsabye. Gusa hagataho ntabwo wambwiye icyo ndi buze kubeshya ko nkora. Oh, wa mugani, gusa simpamye ko hari buze kugira ubikubaza, ariko kandi ntanagira n'ubikubaza umubwire ko wikora ku giti cyawe. Ucuruza ibijyanye n'amavuta ndetse n'imibavu. Ariko mfite ubwoba pe, sinzi ko ndi bubishobore. Kuko buriya kubeshya si ibintu byanjye, nta nubwo mbimenyereye na gato. Ariko zayina, ubuzima bwanjye bwose numva bunyuze uko bwaba bumeze kose. Ninza kugukoza isoni, wihangane ndakwinginze. Ariko bosi, ubundi ubu wabuze abandi bakobwa muziranye mwajyana koko? Ariko zayi, wabaye ute? Nasanze ari ngomba kujyana nawe kuko nabonye uri umugisha ukomeye, niyo mpamvu ariwe nabisabye. Kandi abakobwa uvuga ntabwo nababura. None se, ariko ndabona kuri iyi nshuro muri iki kiro ngomba gutungurana, kandi nizeye kuri bubikore neza. Ikindi kandi zayi karame, ndagira ngo unanyumve neza, kuba nahisemo kukujyana kukujyana nk'umukobwa w'inshuti yanjye bifite icyo bisobanuye. Hari impamvu yatumye ariwe wenyine mpitamo. Hari abadokteri twiganye, tuziranye, yewe twanakundanye. Niba ari ku rwego rwawe. Zaye karame, hari aho bigera tukareka kureba amashuri, tukanareka kureba ibyo umuntu akora. Kandi kuko ari mu rugo ntibikwiye kugutera ipfunwe, nkuko warubimbajije nubwo byaza kugucika ukavuga ko ukora mu rugo. Ndi umugabo uhagarara ku byo nemera. Nzisobanura. Imana ibimfashemo. Ariko nakubeshe, nta kizere nifitiye habe na gato. Ikindi rwose kwitwara nk'aho dukundana kandi uri bosi wanjye nabyo biranguye ku buryo utakumva. Ubwo urambwira ibyo bintu ndi bubishobozwe n'iki koko? Zayi, ugomba kubikora kandi umuntu ndakwizeye urabikora neza. Kandi unibuke ko nakwemereye kuza gufasha kukuvura wa muntu urwaye kanseri wambwiye. Ubwo urumva ko nawe shatse wabyemera bikaba kimwe kimwe. Ikindi kandi sinzi impamvu wumva kuba twakunda ni bosi wawe ari icyaha. Imyaka y'ubukuru wayifite n'umutima ukunda urawufite. Nta kibazo bosi. Ariko ndakwinginze ukabyara rwose uzambabarira ubimfashe muri wa muntu mumvurire. Kandi ndizera ntashidikanya bizagenda neza. Nuko hari igihe cyo kumubaga cyarenze. Niko se, ko numva bizagura n'igihe yagombaga kuvurirwa cyararenze. Ayiwe, utambwira ko ushobora no gupfa. Ye baba we, ni ukuri uzakora ibishoboka byose. Ndakwinginze. Kandi numvisha abantu bose bakwirahira ko ntawe ujya ubaga ngo abure kutava ku iseta ari muzima. Ndakwinginze uzakora ibishoboka byose umfashe. Kubera ko igihe cyo kujya kubagwa cyarageze, tubura amafaranga arabyihorera. Kandi urumva ko kanseri yo mu magufa yahita imuhitana pe. Ariko zeyi ndakumva, uwo muntu ninde? Ariko ubu ibyo nabonye byaba ari byo, ubu sinzabimubaze. Ko nabujije Rebeka kumubaza ngo azabitwibwirire, nkaba mbona ntacyo ashaka kutubwira. Ubu se koko birashoboka Zainaba arwara kanseri y'amagufa? Oya, mu izina rya Yesu.
reka nizere ko kuva Rebeka yanyereka biriya bipapuro byo kwa muganga bivuga ko agomba kubagwa ndi kurota n'ukuri pe kuko rwose ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka ngo iki kanseri oya man oya n'ukuri man uze kuko wabikora ntabwo wabikora rwose aba bana bakabura ababyeyi Zaina bakihangana karera murumuna we bigoranye none ngo ukamuhemba kurwara kanseri kanseri ishobora kuvamo n'urupfu oya mana ntabwo byashoboka ubundi se ubu yaba yarayitewe n'iki koko wese kujya atatubwiye cyangwa twasomye nabi ntago ari byo byanditsewe oya ndumva Zainabu murakariye ntabwo nari nzi ko hari ikintu icyo ari cyo cyose yatinyuka kumisha Zaina kuki koko wampisha kuki koko watinya kumbwira iki kintu gikomeye gutya ariko se ubundi nijoro atashye waza kubimubazaho ariko se wagira ngo ngire ntepo koko uri njye wari kwihangana ariko ntabwo wagombaga kwikubita kuriya ku buryo buri muntu abona ko wagize ikibazo rega ntabwo nari gukomeza gushobora kureba mu cyo n'uriya mukobwa bari bazanye oya uburyo bari bari kwitwara imbere yanjye n'imbere y'abandi bantu ntabwo nari gushobora kubyihanganira habe na gato rero nta kindi nagombaga gukora kitari ukuhava ariko se ko hari ibyo nkubaza kwihagararaho ukaza kubyibaza uri wenyine byari bikunaniye nuko atari wowe sha ku buryo nk'umuntu wari wateguye ibiro rugenda bitarangiye ubu bwawe uzi neza urukundo nkunda mucyo ntabwo byari gushoboka ko munafashe undi mukobwa kuri yutarinjye amuvugisha amureba amufungira inkweto ajya kwicara akamuterurira intebe ntabwo rwose byari gukunda no niba narakoze ikosa nta kundi nanjye nta yandi mahitamo nari nsigaranye reka nigendere mama we ubwo nzabamenya ibyawe ariko mbere yuko ngenda ugerageze witwara rikureka kwitwara nk'umwana w'umukobwa w'imyaka 18 utangiye gukundana niba ari uwawe Imana izamuguha kandi niba atari n'uwawe ubwo azagende nta kundi po kandi mbabarira kukurushya rwose nirwo nkubwira ibibazo byanjye naho mu cyo byatinda byatewe ukazabo wanjye ngaho hatana mama we kandi nutaho nsigira imyirondoro y'abarwayi dufite nabonye wowe utazakorera aha bakujyanye gukorera ku bindi bitaro ngo hari abarwayi benshi bakeneye kubonana na dogiteri ariko si ubundi kuki wihuta cyane gutyo po wabaye unganirizaho ukambwira uko nyine bamfashe nyuma y'uko ntashye kuri ibi birori bitarangiye twese se ko tukumenyereye nta muntu n'umwe utazi ko ukunda mucyo ubwo rero mpamya ko ntawe bitinzeho bose babonye impamvu yabyo hanyuma se nta kintu bose yavuze kuva ejo naha ko nubataramamagara kandi nta n'uwo nabonye hano ku kazi yego ni njyewe Zaina unyihanganire ntabwo nari nakumenye pe ni njyewe rwose kandi nta mpamvu yo kunyihanganisha ni ukuri ntabwo wari ufite nimero zanjye urumva ko utari kumenya ngo rwose ni nayo mpamvu nyamukuru yo kutakumenya ndumva nifuza ko tumenyana rero Zaina nukuri urakoze cyane sha nimero yanjye ibike kure pe kure cyane ntushobora kumva ukuntu nakunze ukuntu watangiye business uri muto buriya mucyo yarabimbwiye ndabyishimira cyane murakoze cyane buriya rero Zainabo karame ibintu ukora nabikunze kuva kera cyane ariko nkabona nanone byangora kubifata mu mutwe ariko sha nishimiye cyane ukuntu maze kwiteza imbere no kwiyubaka mana yanjye nukuri numvise nanjye ntinyutse pe urebye ntabwo biba bigoye cyane ariko da nukuri se ikintu umuntu akunda gikora neza kandi inshuro nyinshi agiherwamo umugisha sha ibyo nibyo ntabwo beshya pe nanjye njya mbibona ariko kandi nanone nawe wabigezeho ukiri umwana sinabonye wagira ngo uri munsi y'imyaka nka 25 we ntabwo wibeshye nire icyo nicyo kigero cyanjye
rwose pe narakubonye imbona nakwigiraho byinshi cyane niko uhita nshaka nimero yawe umfa ndagira ngo tuzaganire kuri business byimbitse ni rere rero ndakumva umbabarire si ukukwirengagiza nkano ariko nyine dutangira kuvugana wanyibutsaga ibyo wari wambaye nuko wasaga nkagerageza kukwibuka nkumva biranze pe ntabwo rero nari nakamenya amazina yawe wihangane n'ukuri so kwirengagiza oh ariko ziko ari byo sha nitwa Nirere Marie Jeanne ndi umugore wa Rukeba ndavuga umukoresha wa Mucyo hanyuma ariko njyewe ndikorera ku giti cyanjye ncuruza ibikoresho byo ku meza no mu gikoni utanyibutse ni ukuri ndishimye cyane ndakumenye bihagije hanyuma se Zaina karamenire ubusanzwe business yawe yo gucuruza amavuta n'imibavu ubikorera hehe ngo nzagusure Hey, injira ntago hafunze. Mwaramutse bose. Mwaramutse Paul, mama kuri imitsi. Namahoro urebye nta kibazo. Hanyuma se uyu munsi wakohereza kuri bya bitaro bindi ko bavuze ko nta mudogiteri uriyo. Kandi nabonye hari abakiriya rwose bafite randevu nyinshi zo guhura nawe. Ya, nta kibazo. Kuko nubundi nari ndimo ndebe ibibazo bafite mu kanya kuri ya mafishi yoherejwe n'abaganga. Nagiye rwose. Ubwo rero niho uri bukorera uyu munsi n'ejo kuko ndabona abarwayi bagera nko kuri batandatu. Kandi byashoboka ko mu minsi ibiri wabo barangije. Ndimo ndabona rwose ntawe ufite ibyihariye ukeneye kubagwa. Nanjye nabonye ntawe. Oba hari nagenda. Yego nibyo ariko mbere yo kugenda ndagira ngo nkubwire ko nsigaye nenga cyane imyitwarire yawe kuri uriya mukobwa. Muravuga ibiki boss? Imyitwarire yanjye kuri uriya mukobwa? Umukobwa muvuge yaba ari uhese ko ntari gusobanukirwa. Umva nguregeza nkana kandi. Kuri. Ntabwo wumva ibyo mvuga. Ndavuga ko maze iminsi mbona mwitwara nk'abakundana, wowe na Shani. Kandi ibyo mukabikora imbere y'abakiriya. Paul nkusubiriremo. Ntabwo nigeze mbikunda, muri guhesha isura mbi ikigo cyanjye. Horetse ko wena ntazaho ayo makuru mwayakuye, ariko rwose ibyo ntaho bihuriye n'ukuri. Njyewe na Shani. Yego wawo ndujye ntwara kuri moto namaze kumubwira. Ubu mukanya gatarabageza aha. Byose se wabikizeho bigomba kujya ko mu gitondo ushobora kugera abashyitsi utaraza. Yego biri ku murongo. Kandi hari ubwo naba naje nta kibazo. Hanyuma mbere yo kugenda wakicaho gato tukagira ibyo tubanza kuvuganaho. Namahoro se boss. Namahoro nta kibazo. Hanyuma usanze ninde gutekereza kuri cya kibazo cya wa muntu nkurikijwe uko bihagaze nasanze atagomba kubagwa ayiwe oya oya rwose boss oya ibyo ntubivuge kubera iki se nukuri amafaranga nzayashaka nyabone ufite impungenge ko tutazakwishyura se eh baba we umura ndaje nusobanurire kuko ntabwo yabaho igihe kinini naramutse atabazwe ndakwinginze dufashe Zai nabibonye ariko nanone impamvu yo kutamubaga nuko kumubaga ari ibyago byinshi byo kuba yahasiga ubusa ye baba we ubwo rero urumva ko bidashoboka ko twamubaga ye baba we n'ubusanzwe ibyo ndi gukoraho nongera kwihugura ngo ndebe ko hari icyo namufasha ariko ntabwo bishoboka oya ibyo ntabwo bishoboka Nabo chaka kubura ubuzima muco. Ngo? Ndakwinginze kora ibishoboka. Ngo nguki? Nabo Rebeka yaba asigaye nakubeshye. Nabo naba musize. Mbabarira umfasha nk'uwifasha wakabyara. Micho. Basi. No bise ni wowe. Mbabarira nzabaye imyaka y'ubuzima bwanjye bwose ngukorera ku buntu.
ariko mbabarira mbage ndebe ko muruna wanje yaba Zayi kuki utari warambwiye ko ari wowe kuki koko humura ntabwo ugiye gupfa kuko ntabwo ari cyo navuze wowe ndapfuye koko Niba uri umwe mu badogiteri bize muri iki gihugu ukamubwiye ko bidashoboka ubwo koko nta kabuza ngiye gupfa ngiye gusubira mu gitaka navuyemo we no wivuga gutyo Zayi ntaho wenda kujya uracyakomeye uri umukobwa mwiza kandi ukiri muto kandi ufite azaza heza witekereza gutyo rwose ibyo ntaho wenda kujya kandi humura ndahari cyane kandi ndahari ku bwawe mbabara utuze kandi ntabwo nakubwiye kuzapfa mucyo ndakumva reka nanjye mu rugo mureke nawe wiryamire urananiwe naheje mu gitondo ubwo ndaza kuzinduka nze witegura abo bashyitsi ba what Zayi, ntabwo ndi bukwemerere kutaha. Oya tata. Daru zagenda ari ukumeze neza. Ahubwo mpana iyo telefone yo mpamagara uriya mumotari, mubwire ko yigendera. Ngena Jose kutari butahe. None seruke. Ubwo urumva yaba yaragamije icyo ushyize mu gaciro wowe. Kurinda uriya mukobwa no kumwifashisha kugira ngo bazane mu birori. Erega jya wibuka ko abakobwa benshi amaso baba bayahanze mucyo. Ubwo rero njye ndumva nta kibazo kirimo gushyiraho itandukaniro. Ariko ntugakunda ibinyoma ruke. Ntabwo ari byo rwose habe na gato. Kubera iki? Ku buryo ubwira abantu bose ko uwo mukobwa afite ibyo akora kandi ari umukozi mu nzu yawe. Bitwaye iki? Ubwo se njye urumva ataransuzuguye. Naho ukunda icyubahiro. Ariko ubwuze ukuntu nari namushyushyeho ruke. Numva mbonye iyo tugiye kujya tuganira ibya business akanayinyinjizamo. Ntibyashobotse kandi ntugatinde ku kintu kitakunze. Ubwo se wabwiye n'iki ko ari umukozi we? Urumva nyine narimaze nk'iminsi ibiri cyangwa itatu mushyuhaho. Mbese hafi ya buri munsi namusabaga ko yajya kunyereka business ye. Urabizi ibintu mucyo yatubwiye akora ni inzozi zanjye kuva na kera. Hanyuma arambwira ngo we ntabwo ajya akunda kubeshya. Kuko yitwaye byose yabibwiwe na mucyo. Kuri wa munsi w'ikirori wumve ko numvishe mbabaye pe. Oh, ariko disi uwo mukobwa n'umwana mwiza akakubwiza ukuri bigeze aho. None se urumva yatambwiza ukuri yari kumbwira ko business ayifite hehe atayinyereka. Ahubwo ni umunyamanyanga mubi. Reka njye ndumva mushimye. Kuko yakoze ibyo mucyo nka boss we yamusabye. Hanyuma nawe akubwiza ukuri. Aho sinagende. Ubwo se urumva yabyanga wenda atari bubura akazi ke. Ariko yagumanya akazi kandi njye ndumva ntacyo bitwaye. None se ubundi ruke. Nongiye gutekereza cyane. Ubwo ubundi mucyo ni muntu kiko numva nongiye kumwibazaho. Mucyo ni umuntu usanzwe ariko ukunda akazi cyane. None se ni gute yifata akabeshya abantu tungana kuriya? Erega buriya abakobwa bahari ku kazi usanga benshi bamwirukaho. Kuko agira igikundiro. Ubwo rero byanga byakunda. Ashobora kuba yarazanye Zayi n'abashaka kubicaho no kugira ngo bahagarike kumwirukaho. Eh! Ubwo se bibaho ko umuntu yakwanga abo banganya amashuri bari mu cyiciro kimwe agakundana n'umukobwa ukora akazi ko mu rugo? Ninde ukubwiye se kubakundana? Wenda ni serivisi yamusabye arayimufasha. Aha. Kandi niyo yamukunda ngiye ubyivuga ntabwo mbibonamo ikibazo. Kuko urukundo ntirugendera kuri ibyo urimo gutekereza. Averuke. Have rwose gezaho. Rutagendera kuri ibyo byose washaka umugore utazafasha abana gusubira mu masomo akaba azamara iki muri urwo rugo. Urumva atabaro guteza ibibazo gusa. Kumukonda kurura ibibazo. Ubu se wowe kutagiye gushaka ngo utoragura abubonye bose kuki ari njye wahisemo? Hanyuma se wowe naguhisemo kubera ko wize amashuri menshi cyangwa uri mwiza? Nukuvuza ruke? Nukuvuza ngo ndi mubi? Ngo nta mashuri ngira? Sawa, byihorere na comrades. Ubwo se wumva udafite ubwoba we? Mfasha. Ubwo se wowe uri njye ntiwari kugira ubwoba? Hanyuma se ubwo nyine byarangiye gute? Nge nanga kuntu utajya uvuga inkuru nk'umuntu ubishaka. Umva nawe urambaza. Nyine mbwira byarangiye gute? Byarangiye gute se bitari ukurara nyine? Ye? Kagira inkuru?
gusa Jose akimara kubimbwira numvise isi nyituyeho ndababara nyine ndarira kandi shaho umve ko ntari nakamubwiye ko ari ngiyewe ari kuri ikinya Zaina uri ikinya pe uretse ko harimo n'ubwana bubi koko uretse nawe natwe byaratubabaje pe kandi nyine ntabwo twagombaga kubikubaza utarafunguka mu mutima wawe ngo bitwibwirire ariko Jose ndakumva ubwo urumva icyo ari ikintu wajya kubwira abavandimwe bawe none byongeyeho najya kubwira Rebecca ubwo se urumva nta bantumye yiheba nagombaga kubihorera rwose ariko ubwo byageze ku iherezo mugomba kubimenya kuko nta gihe kinini nsigaje ku isi ndakubujije wivuga gutyo se nyine wivuga gutyo Zaina ubundi bwo wari uzi ko imyaka usigaje uzayimara wikwiheba rwose Imana irabona ko ukwiye kurera Rebecca akavamo umukobwa w'inkumi akubaka urugo naho ukubaka urwawe ndetse mwese mukishima wivuga amagambo nk'ayo rero urumva Jose nange ibyo niko mbyifuza nshuti yanjye ariko none nta kiguzi cy'ubuzima kibaho ubwo nyine aho Imana izabona ku rugendo rwanjye rukwiye kurangirira nisangira data na mama izaba yisubije ibyayo havise nyine wirira Zaina wirira udatuma nanjye ndira nari maze kwirengagiza izo za kanseri Zaina mbabarira rwose ndakwinginze Jose nta kurira gusa nuko mba numva mfite ubwoba bisa naho namaze kubyakira iyo kuko numva ko bishoboka ko isaha n'isaha nagenda gusa mukiye amaze kumenya ko ari njye anyizeza kumpa ubufasha ubwo ari bwo bwose ariko nkabona ari ukundema agati uye nanone wivuga utyo ariko si ubwo nanone wa mugani wawe Zaina wowe na mucyo mwaraye mu cyumba kimwe waraye mu cy'abashyitsi se mwaganiriye mute mwaryamye ryari ariko naje surabasaye ibyo byose se nibyiki wowe menya ko twari kumwe nabonye ubwiza bwa mucyo kandi mumuroye numvise itandukanye n'izo nigise kumva amba reka se kandi Jose waretse kutsetsa ko mbabaye uya mbwira bitandukanye gute umva Jose nakubeshye nukuri kose hari ibintu biba umuntu akagira ngo ni ukurota gute se kandi Zaina mbwira Jose ndakumva ntabwo najyaga mbona ko mucyo ari umuntu mwiza nabonaga ari uwo kwiyemera gusa no guhugira mu kazi none ariko yarampumurije gake gake Jose ndakubwiza ukuri ko yangaruriye icyizere cy'ubuzima ndahire ubwo uzi ukuntu noneho Kumko wowe kundi hejuru wahe kundi utyo bite ndakwibutse no gukora amasuku hano hanyuma si ibyo hanze urabirangije kuje kumagarara hejuru ariko uranazinduka wa ubu waje mu nzira habona yego ndazinduka mbafite byinshi byo gukora
Okay. Ngaho rero mbere yo kugira icyo ukora, banza umesure twende tuzi hariya ku buriri. Mu cyumba cy'abashyitsi se? Mu cyumba narayemo. Icyumba cy'abashyitsi se nge ndumushyitsi hano. Genda umesere twende twembere nsize ku buriri mu cyumba cya mucu. Nacyo rekanye ba mesere. Eh, oh, uretse gato. N'amashuka ariho yahinduru ya mesi. Kuko byanga bikunda hana abantu babiri baraye ntihabura kwandura amashuka. Nari nayashyize hejo. Oh my god. Ndabizi ko yashyize hejo, ariko yakureho ushyire handi. Kuko nge na mucyo nyine nitwayararamo ngo abure kwandura. Ntacyo reka mbikure hakiri kare. So undi kuri kwihuta nk'utwita ibiyaga muko. Ko wihuta nk'indi nibuze ijana zo mu gitabo z'abarokore. Ubwo niwareka tukaganiraho gato. Nta kibazo wambwira. Hey, reka. Rato ni kuriya mucyo ateye. Nawe iyo waraye hano atuma byuka wumva ushonje nk'uko meze. Nge ntabwo njya marara ariko. Reka. Uzi ko wahombye we. Mwifurije kuzaharara byibuze. Mukamurana ijoro rimwe muri mu gitanda. Kuko rwose ni ikintu wakwishimira cyane. Icyakora yame mu kipe. Kuko ndashonje cyane. Ngukorera gaki se mabuja? Sindi nyoko buja muko. Genda nkorere umureti na kacyashye. Yego reka mbikore. Nimara kubitunganya mbibazanire hano se. Cyangwa mbijyane mu cyumba. Ariko nuko mwanze kumwumva, ngimaze kubona ko ibyo mucyo ari kuvuga bifite ishingiro. Nawe rigura umusazi nkawe. Utabeshya imyaka yose wize, haraho wabonye umuntu abaga umurwayi ufite amahirwe angana na 5% byo gukira. Ntabwo bishoboka, ibyo ni ukwica umuntu. Erega iyo 5 nuko twaba twakoresheje buriya buryo. Kuko nge nagerageje no kubaza, nsanga hakoreshejwe ubundi buryo byakoroha. Ndetse byaba binashoboka ko yabasha gukira. No. None se koko kuki tutamufasha? Ashwe, uramenye. Njyewe ikintu boss yanze. Nanjye ubwanjye mbona ingaruka gishobora kugira sinagikora. Nawe nuko uri umunyabwo wa po. Nta kidasanzwe kirimo rwose. Babarera. None se ukubizi. Ni hari ababaho kandi tubona ko nta kizere. Ntabwo ariko gukorera umuntu iby'umukorera akomeza kuribwa n'umubiri. Ngo ni ugutegereza igihe Imana izashakira kumucyura. Njyewe rero nabyanze. Mucyo ni inshuti yanjye twariganye. Ariko rwose sinshobora. Sinakwifungura amarembo ya gereza mbere. Ubwo ni ubwoba. Erega buriya nagiye byadukoraho. Kuko bose yaba yabyanze. Uramenye rero njyewe ndacyakeneye kubaho. Ariko ko ni ugutererana undi mwana ni ukuri po. Ntabwo muri inshuti pe. Inshuti mufatanya mu bintu byose. Ntabwo igira bimwe yigarama ngo ibindi byemere. Umva nkubwiresha ni. Nawe muri inshuti nubwo bitari cyane. Ariko ndahamya ko muri inshuti. Ubwo wowe watinye kugashyigikira umuntu ugiye kubaga umukobwa akunda. Yarananze ko arenge uzamubaga wakaba umufasha wanjye. Ntabwo bishoboka ibyo sinabikora. Eh? Reka se. Rwose. Niba ari umukobwa akunda rero ibyo byo sinabimushyigikira. Ariko kandi nanone namufasha kugira ngo atabure urukundo rwe. Ubwo rero nimba yaranze kumufasha, njyewe ndaza kujya kumureba nzamwifashirize. Ubwo sitabeshya uzabago nakwita mukeba wawe wumva umeze ute. Oya shapo. Iyo bigeze ku buzima bw'umuntu icyo mwamufa cyose ntacyo kivuze. Ikindi kandi sinshobora kubona mucyabaye kubera kuba uri uwakunda. Mucyo mwifuriza ibyiza. Nzamufasha tuhagwa mu rwayi kugira ngo nugere no kumubona yishimye. Yego mama. Reka ibyishimo bye nibyo byanjye. Nubwo bitashoboka ko dukundana ariko rwose mucyo ndamukunda mwifuriza ibyiza. Simvujeje mama we. Reka negera muri sare nabonye ariho banyohereje. Hanyuma ubwo nitutongera guhura ugira ibihe byiza. Sawapo, ariko unyumvishirize mucyo ko nkwiye kumufasha rwose. Niba wowe nta bufasha wamuha. Ndabikora nta kibazo. Amatabya ya mavuto. Byanga bikunda uriya mukobwa agomba kugwa ku iseta. Mucyo akaba wanjye nkamwegukana. Akankunda urwo mukunda. Akaba wanjye nanjye nkabuhe. Mu byangombwa by'umukobwa nabonye ko bishoboka ko yabaho dukoresheje buriya buryo bwa kabiri. Nyeka ko inabwo buryo mucyo yashakaga gukoresha mubaga. Uko bigenda kose ndigira umuntu mwiza imbere ya mucyo. Mwirike ko atagomba kubaguriya mukobwa bakundana byabari bibi. Hanyuma nyemerere kumubaga dukoresheje ubu buryo bwa kabiri. Waba umufasha wanjye mu kumubaga. Ariko se buriya arabyemera ra? Ariko akwiye kubyemera. Nkamwumvisha ko adakwiye kumubaga kandi ari we bakundana.
ku byangombwa bikagaragaza ko ari wamubaze kandi ari njye mubaze. Ubundi nkwereka icyo nikorera. Ubwo rero yantwaraga umugabo azi ko Imana itazigera imungabiza. Uyagomba kwe kwiseta negukane muci. None subwo utabeshye urumva bizakomeza gutyo we. Nukuri byanyobeye Jose. Ubyumve ko byanyobeye. Kuko ntakubeshye. Nanjye ubwanye ndumva nashaka kumutakaza no kumubura. Ye? None. Ubwo se koko ntago uri kumbeshya? Ubwo urumva wakomezanya n'umuntu kubeshya kugezaho? Rika nta nisoni ngo ntiwamureka. None se umuntu uzana abantu bakora niwe bakararana nawe. Ubwo urumva mwakomezanya koko? Jose, sinzi icyo gukora ntakubeshye. Kuko nsigaye nkunda byimazeyo mucyo. Ariko nanone. Gukomezanya n'umuntu nci inyuma biragoye. Hanyuma se ubundi kumva udashaka kumureka, amaherezo ni ayaho utabeshye. Rwose uko byagenda kose sinshobora kumureka. Jose, ndakumva. Icyiza njye nabona. Nuko mushaka nkabimubaza akansobanurira icyabimuteye. Aha. Waretse kwibabariza umutima Zayina. Icyo ariko. Ubwo wafunguye amaso ukareba koko. Ubwo se niba mwaremeranyijwe gukundana, akabazana abandi bakobwa iwe, ubwo aragukunda cyangwa nuko hari ibyo yashakaga kuri wowe yabonye. Ibyo simbyitayeho Jose. Mba numva nkunda mucyo. Yego. Kandi mukunda urukundo rwuzuye ntakubeshye. Buriya nubwo mucyo amaze igihe gitabimbwiye uzi ko njye namukunze kera. Nibyo se? Niko bimeze. Nyamara ubishatse wareka kwishunga. Ubwo urabona uriya musore wize amashuri menshi kuriya, nawe utararangije ayisumbuye muhuriye he koko? Ubu uzi kuri nk'aka ry'imbere iyo utari umukunzi we? Ariko bite byawe ko numva nshi intege. Aha, nyamara ubishatse wareba neza, wasanga ashaka kugufatirana, nawe ukabyita urukundo. Icyo nzi ni uko ngomba gukora ibishoboka byose agahinduka niba ari nako ari. Urumva? Ibyo kumbwira kumureka byo ntabwo bishoboka. Aha. Erega buriya ngo yajyaga atahana abakobwa. Urabizi neza. Ndabizi. None si ko uyu munsi ndinda mpava ntabo mbonye. Umuntu wese yahinduka Jose. Uwaba ari mubi wese ashobora kuba mwiza n'ukuri. Ibyo ni ukwihesha amahoro Zayina. Uyari kuko urabizi neza ko inge sipfa nyirayo ari uko apfuye. Ubwo rero ntakubeshye. Ni uburenganzira bwawe ariko ntabwo nagushyigikira rwose nkubeshye. Jose, ndakumva. Ndabizi kuri kumbona nk'uwasaze. Ariko ni ukuri ubishatse wanyumva. Wumve ko nanjye ntakiri kwitwara. Ndi kujyanwa n'ibihu ntazi iyo ngana. Ntaho uzi nyine. Niyo mpamvu ndi kugukangura. Ubwo wowe niki utabona koko Zayina? Cyangwa nuko yakwemereye ko agiye kukubaga nawe ukumva wamutura ubuzima bwawe. Ntabwo ari byo rwose ntukajye ukora ikintu kuko hari icyabaye. Kuki sitari waramukunze mbere hose? Wimfata gutyo Jose. Uranzi neza. Aha. Ni ukuri kose byarizanye. Kandi ntacyo nabihinduraho. Jose, ndakubwiza ukuri ko nsigaye njya gutaha nkumva birananiye. Nuko? Mucyo nsigaye mukunda kurusha uko nikunda njyewe ubwanjye. Aha. Mbese usigaye wumva wagumana nawe. Ni ukuri kose. Buri gihe akaba ari mu ruhande rwawe. Nakubeshye. Wumva impumeko ye, wumva iki, wumva yewe n'ibindi. Umva wabimenye. Zayina, icyo nakubwira cyo sinifuza kukubona ubabaye. Uri no mu marira. Niyo mpamvu ntari kugusaba ibirenze. Mbabarira rwose wikure muri uriya musore. Kuko nta kindi azakora atari ukwangiza ubuzima bwawe. Yarakubonye inshuro ntabara. Urumva? Ariko Jose, oya wimbwira ayo magambo rwose. Ahubwo reka mwitabe, ntuvuge reka mwitabe aramamagaye. Ariko rebe wagiye ureka ibyo bintu koko.
byihorere rwose. Biveho rwose byihorere, ntibizongere no kuguhangayikisha. Wa mungana umureka ajya byirengagiza. Ni ukuri pe. Ahubwo se shajo. Ndakumva. Ibintu nakoherereje byakugezeho. Iii, aiwe, nibagiwe no kukubwira, byangezeho rwose wihangayika. Yewe, wacecetse rwose ningirira ubwoba ko bitakugezeho. Oya mama, byangezeho, ahubwo se ugira ngo singeze kure mbitunganya, humura. Imana ishimwe. None se ko numva uvuga nkawe utari gutaha. Oya, ahubwo sha, ahubwo wandetse tukazongera tukavugana ejo mu gitondo ko ngiye kwa amasengesho sha. Ngo? Ngiye kuri ayo masengesho, ntubizi se ko Zainabe ejo ari bujye kubagwa. Sha, ahubwo nyine ubishatse wandika pe, wandika tukazavugana ejo mu gitondo kuko ngiye kuri ayo masengesho nsengera Zainabe. Ariko rebe, ubu koko utambeshye usengera mu rugo ntabwo ryari kumvikana. Oya sha, ni ukuri ko Imana isengesho rya benshi. Njya nizera ko rigera ku Mana byihuse. Rero hari abana b'inshuti zanjye turi bujye gusengana pe. None se ubwo uzaza ryari? Nyine ubwo mu gitondo uri bumpamagara umbaze pe, uri bumpamagara umbaze, ndumva ari nabwo twanavugana neza. Gusa sha ndahangayitse pe, ndahangayitse kuba mukuru wanjye bagiye kumubaga. Wihangayika rwose ishimwe. Kureba se Zainabe yari yarabuze uko abagwa, none Imana ikaba itanze inzira akaba agiye kubagwa. Ahubwo mu isengesho ryawe uri ko uri gushima Imana. Kandi nanjye ndabasengera pe. Sha, ntacyo ubwo ntahejo mu gitondo. None se urasenga yibiri, ayitatu, muzataha ryari? Mana we. Ariko waretse guhangayika rukiye. Ubwo urabona utarakurizamo indwara. Ndebera ukuntu umaze kumera. Ntukirya, ntukiryama. Utunzwe no kwimyoza, kwigunga, mbese ubu nawe ukuntu nagukorera. Wakwihanganye mugabo mwiza. Ndeka ikibazo mfite ntabwo ushobora kugikemura. Kubera iki se ntagikemura? Erega ndi umugore wawe nta kindi nshinzwe uretse kuguhumuriza igihe uri mu bibazo. Wikwirwa wigora. Ariko seruki, ko wagira ngo niwe wenyine uhangayitse? Ubu urabona njyewe norohewe. Aho bigeze ndananiwe. Oya humura. Humura rwose. Ndimo ndakubita hepfo, nkakubita hirya, nkakubita ruguru, nkakubita amajyepfo, nkakubita uburasirazuba, ikirere nkagipima. Nkabona biranze. Nukuri ndakumva. Dore n'aba badokteri bose batangiye kugenda pe. Nanjye ndahangayitse. Ariko kandi ukuntu umeze, usiko bishobora no gutuma nkubura. Nire. Ndakumva mugabo mwiza. Nta wundi mwanzuro ndaza gufata, bira bitaro ngiye kubishyira ku isoko. Ye baba we. Oya pe. Oya ruke. Oya bari ducishamo. Oya wikora iryo kosa. Ntabwo umwanzuro ngushyigikiye pe. None se nk'uko ubivuga, niba abadogiteri banshizeho, abakiriya bakaba bagiye, ibigo by'ubwishingizi navuriye abarwayi bikaba byaranyambuye, ikindi nakora ni ikihe? Ariko ruke, bizinesi zose zirahomba, ntabwo ari yacu yonyine. Ariko nanone ndumva twategereza tukabanza kureba ko ari cyo byatanga. Mva, ibitaro byambaye ubusa, nanjye ndimo ndahanyura nkumva ngize ubwoba. Reka nkubwire. Reka tujye inama ruke. Umva nkubwire. Si buca mu ijambo. Oya, umva banze. Twumvikane. Nanjye banze unyumve. Ni ukuri banze unyumve. Njye wanyumvishe. Hari igitekerezo nari mfite. Nta gitekerezo cyawe nkeneye. Ugezeho hanyuma ubona ubumbwira. Umva, banze unyumve. Banze unyumve nire, uri umugore wanjye. Ndakumva. Kandi ndakubaha. Ariko nta wundi mwanzuro mfite usibye gushyira bira bitaro ku isoko nkishyura imyenda ya banki. Umva nkubwire nyine. Wowe banze untege amatwi, hanyuma urumva niba wakomeza gufata uwo mwanzuro. Ariko urambwira iki? None seruke. Ndakumva ariko. Umva nyine nkubwire. Ntacyo urafata umwanzuro umaze kunyumva. Yego. Kubizi ko mfite iduka, waretse nkarigurisha, hanyuma tukaramira biriya bitaro ntibabiteze cyamunara. Shani, mbabarira.
wampaye amahoro nkakora akazi kanjye neza. Ndeka nkuri operation neza. Ndebera nawe. Ndatera urushinge ukuvuza induru. Najya kugira gute ugasakuza. Tukumvikane. Amahoro. Ariko se mucyo, wowe ntabwo wabibonye koko? Hi? Aho wari kuba guhereye ntago ariho wabazi. Ikindi ruriya rushinge waruteye hatari. Nukuru kw'Imana mucyo, nukuru kw'Imana bwo nkubese. Twumvikane. Ahubwo urabona ibintu. Ndagira ngo nkwibutse ko waje kumfasha. Icya kabiri ntabwo ari ubwa mbere mbazi. Ibi bintu ndabimenyereye. Uranyumvira? Nyamara mucyo, nuko mbikubwira n'ubyumve. Zainab arabasize wowe. Zainab arabasize wowe. Kongo ki? Arabasize wowe nyine. Ahubwo mpereza intuza, mpereza urwo rushinge rundi. Uruhe se? Uruhe. Mpereza uwo muti wundi ngomba kumutera. Ariko se wundi urushinge umbaza n'uruhe. Ariko reka nkubwire. Ibikoresho twasabye ntabwo bizi. Aho ngeze muri operasiyo biragaragara ko nkeneye kongera kumutera undi muti. Ariko se ubwo wavuze gakeye ntuzi ko abari no kukumva. Ariko ubundi nkubaza. Akira. Akira maka. Twumvikane. Kuba yawunyarangize. Gukora kinyamwuga. Gukora kinyamwuga. Ubundi reka nkubwize ukuri kw'Imana mucyo. N'ubundi gukorana nawe ntabwo byari kubura kuzamo induru. Niba wumva utarunyizeye, kuki wambwiye ngo nze ngufashe? He? Kuki wambwiye ngo nze ngufashe? Genda gake de. Uretse gato ndebe. Niba ushaka ko umugore wawe akira. Uretse gato. Ntabwo ari umugore wanjye. Uretse gato ndebe. Iki cyawe. Uretse gato ndebe. Uyu muti nibwo koki. Wowe ese nyine sunsabye umuti wo gutera muri urwo rushinge? Mpereza uriya muti wundi. Uyu wakuye. Mpereza ibikoresho twasabye tuza muri operasiyo ndabizi. Ndetse mpereza urushinge rushyashya, mpereza uriya muti. Singishaka ko ari wowe umvomera umuti. None se umva uyu muti iyo nkurebye mu rushinge ndawuze. Genda gake nakubwiye ngo. Genda gake nakubwiye ngo imiti twasabye n'inshinge zose ndazizi. Mpereza uriya muti ugifunze. Umpereza urushinge rugifunze. Umpera serenge. Hagataho twumvikane. Reka mbanze ndangiza akazi. Ariko uyu muti wundi ndawugutera ari wowe. Ndakumenyesha ko uyu muti uravuga wakuye. Uyu muti n'uru rushinge. Koko numva mu burana byagenze bite? Bo mbabara mbanze ntera uyu muntu umuti kugira ngo operasiyo irangire neza. Mbabara urebe aka gacupa. Byagenze bite se? Aka gacupa mu byo twasabye tuza muri operasiyo ntabwo kare karimo. Kuko jyewe musabye umuti buretse jyewe musabye umuti ngiye kuwutera neza nako abunshyira mu rushinge. Nitegereje ibara mpita mbona ntabwo uri mu miti kuko imiti yose nkoresha muri izo operasiyo ndayizi. Inahuye niyo tuba twasabye. Hanyuma ngiye kureba nsanga umuti nyirizina uracyahari. Niyo mpamvu ariyo ugombye noneho kuba ariyo ufata serenge nkinyweshereza umuti. Kugeza ubu ndahamya ko Shani afite umugambi mubisha. Ngo ibikoresho tuzana muri sale dope biruzuye ahubwo arengejeho aka gacupa ntazi ikintu kirimo. Shani ntumbwire ko ibi bintu wabikora. Ntumbwire. Kumbi ishyari ryawe rirarinda rigiraho ngaho kugira aho ujya kwica umuntu. Ishyari ni iryiki? Kubona nimfashe umuti ngo nero umuntu. Uyu muti wakuye hehe? Uyu muti se wakuye iwawe? Ko muri kuvugira hejuru y'umurwayi ni muze twegereye. Akazi kacu karangiye, reka dusigaze ushinzwe kuza kumukoramo ikinya. Hanyuma wowe ndajya nkubwira ikintu kimwe. Uyu muti nawubonye. Uyu muti agomba guhita n'umuntu. Wanditseho ngo iki? Nyereka buretse. Rero waruzi ko zegukana mucyo. Ngo uru rupapuro rwaho twasabiye imiti yose turi bukoreshe. Do, reba. Ariko urumva wakora ubwo bugome bwose kugira ngo wegukane mucyo. Umva nkubwire di. Ndajya nkubwira ikintu kimwe. Uratwandaritse, uratwandagaje, turi abaganga, wishe ihame ritugenga, ubiba ubuhemu asarura ibyago. Muri uyu mukino w'ubu buhema asarura ibyago wanditswe na Louise Mukantagengwa, uwakinnye ari Mucyo ni Defense sinabo bariraga. Paul ni Nkuru Nziza Pacifique. Uwakinnye ari Zainabu ni Faibi Mukandayisenga.
Rebecca ni Cyuzuzo Beyonce Kevin. Jose ni Clarisse Kwitonda. Uwakinnye ari Shani ni Louise Mukantagengo. Ni Rere ni Geraldine Uwamahoro. Naho uwakinnye ari Rukeba ni Bizimana Desire. Umutoza w'abakinnyi ni Louise Mukantagengo. Uwafasha amajwi ni Sewanyana Jean Pierre. Uwayatunganyije ni Tangisha Lionel. Nimugire ibihe byiza.